munyarwanda wari ukuze cyangwa se wakurikiranaga amakuru y'u Rwanda ndetse n'umunyamahanga washakaga kuyamenya mu mwaka wa 1988 yumvise inkuru yaciye umugongo igihugu cyose kubera uburyo yavuzwe nuko yagarutswe kenshi kubera uburyo yari iteye iyo nta yindi tari inkuru y'urupfu rw'umusirikare wari ukomeye cyane mu ngabo za leta y'u Rwanda icyo gihe fare akaba ari kitegerezo kuri benshi kuryo president byarimana yamwizeraga bitangaje uyu nta wundi nkubwira utari si colonel Stanislas Mayuya umusirikare wahindutse cyamamare n'ikirangirire nyuma y'urupfu rwe kubera uburyo rwagaragajwe nka kimwe mu bugambanyi buhambaye bw'ibikorwa by'umwijima by'agatsi ko kaba mafiya kakazo kari karangajwe imbere na agata kanzi g'ahabyaraimana uyu yari eumugore wa perezida ahabyarimana rero mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku buzima bwihariya bw'uyu musirikare washimwaga na bagenzi be ariko nanone none turibanda cyane no ku mpamvu zihisha inyuma y'urupfu rwe ndetse n'ibyakurikiye urupfu rwe iji n' intsinzi tivi naho wabategura iki kiganiro mugiye kumva n'ibizimana kristiya naho jyie wagitunganyije nka bangiye no kukibagezaho ni twe safari bahaye ikaze ariko sha uzahore uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuhave kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV

icyo gice ndahabona n'ubu ngubu na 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 hano ya yavukiye muri komine giciye muri perezida ya gisenyi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatatu ahitwa mu bushyiru aho mayuye yavukiye hari ibirometero bitatu iturutse aho perezida habyarimana yavukiye mayuya ni umwana wavukiye mu muryango utari ufite amikoro menshi rero yakuriye mu buzima buciriritse nk'ubw'abandi bana b'abanyafurika ndetse n'abanyarwanda byihariye babagaho mu gihe cy'ubukoroni yavukanaga n'abavandimwe bane barimo umuvandimwe we niko ndetse n’abashiki be batatu wirengagije amikoro makeya y'umuryango we mayuye yari umuhanga mu mashuri kuko yize amashuri abanza ari umuhanga bitangaje kandi wari umwana w'imico myiza ufite ikinyabupfura kidasanzwe ku buryo byatumye akomeza amashuri yo mu rwanda rwa mbere y'ubukoroni aho kwiga byari biguye hanashingiwe ku mitekerereze n'imyumvire y'abanyarwanda ubwabo b’icyo gihe ubushobozi bwa mayuye bwagaragariraga ababyeyi ku buryo amaze kurangiza amashuri abanza kandi mu rwanda hatari amashuri menshi yisumbuye yo kwiga ababyeyi be bafashe umwanzuro wo kugurisha amatungo n'ibindi by'agaciro bari bafite kugira ngo bohereze umwana wabo ku ishuri muri iyo nzira rero ni bwo mayuye yoherejwe mu gihugu cy'abaturanyi k'iburundi aho yagiye kwiga mu ishuri ry'abafurere b'abajezuite rya koreje sant espri ryari mu gihugu cy'u Burundi abiganye nawe muri iri shuri bagaragaza ko mayuye yari umusore w'umunyabigango arikugwa neza kandi w'umwizerwa ndetse akaba n'umunyakuri n'umunyempuhwe mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo itandatu na kane ubwo yari afite imyaka makumyabiri n'umwe y'amavuko yagarutse mu rwanda nyuma yo kurangiza amashuri y’i Burundi ubwo ni nabwo ahise yinjira mu ishuri rikuru rya gisirikare rya esemu ryari i kigali ubwo we yari poromosiyo ya kane mu masomo yamaze mu mwaka umwe yasohotse afite nimero ya gisirikare ya zeru zeru mirongo itatu nibwo yihise yinjira mu gisirikare cy'u rwanda icyo gihe cyitwaga fare mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo irindwi na gatatu na habyarimana afatanyije n'abandi basirikare bagera ku icumi bihurije mu kitwa inshuti z'uwa gatanu nyakanga cyangwa se reka mahade disenkejwiye bahiritse ubutegetsi bwa gregoire kayibanda maze habyarimana aherubwa aba perezida muri politiki ye yironda akarere n'ironda bwoko habyarimana ahisa azamura abantu bavukaga iwabo mu bushyiru ubwo rero n'amahirwe yo bavukaga mu birometero bityo uvuye iwabo wa perezida habyarimana nawe yahise azamurwa nk'umuntu rero wari warakoze imyitozo ya gisirikare mu bijyanye no kurwanira mu kirere yazamutse byihuse biciye no mu buhanga rero akwiye mu mashuri akomeye ya gisirikare yiganjemo ayo mu gihugu cy'ububirigi none hakongera ikinyabupfura yari afite ndetse n'ubupfura bwe ibyo byose byahise bituma abo umuntu perezida Habyarimana ahise yizera noneho wakongeraho ko yavukaga mu bushuru byabaye nk'amata byayo amavuta ku buryo mu gihe gituye umugabo yahawe inshingano zo kuyobora ikigo cya gisirikare cya kanombe iki kigo kukiyobora byahise bigaragaza uko habyarimana yafataga amayuya kuko ubyibuke neza ko ikigo cya gisirikare cya kanombe cyari gifite inshingano zo kugenzura umutekano w'ikibuga cy'indege cya kanombe ndetse haba muri iki kigo cya gisirikare cya kanombe hafatwaga nk'icyicaro cy'ingabo za fari mu mujyi wa kigali uretse n'ibyo cyari ikigo gikomeye cyari gifite amashami ya gisirikare yihariye yari afite ubumenyi bwihariye yageraga kuri atanu harimo abaparakomando barwaniraga mu kirere batoya y'abasirikare batwaraga indege za gisirikare no kurinda ikirere cy'igihugu ishami ry'ubuvuzi kubera ibitaro byahabaga ishami ry'abarwanishaga imbunda ziremereye ndetse n'ishami rya gisirikare ryari ryihariye mu bumenyi bujyanye na injeniyaringi aya mashami yose yabarizwaga muri iki kigo rero ibi bihita byumvikanisha impamvu mayuya yahawe kuyobora iki kigo yari umuntu wizewe cyane na habyarimana ko azabasha gushyira ku murongo aya mashami yose y'igisirikare mayuya yari umwe mu bantu bisanga kwa perezida habyarimana kuko aho yakoreraga akazi ke hari haturanye n'inzu ya perezida habyarimana mu bimenyetso ntagira ngo byagaragaze ubushuti bwa habyarimana ndetse n'icyo yari asobanuye kuri iwe ni uko buri tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi uko u rwanda rwabaga rwizizi umunsi w'ubwigenge uyu mugabo ari we wayobora agakarasisi ka gisirikare uretse n’ibi ngibi mayuye yazamutse yihuse maze agera ku ipeti ryari rikomeye muri iyo myaka rya koroneli kuko jenera yari umwe mu gihugu akaba perezida habyarimana gusa rero kugera kuri iyi ntera yo kugera ku ipeti nk'iringiri byari ikintu kitoroshye mu buzima busanzwe mayuyeya yari umugabo wakundaga umuryango we aho yari afite umugore umwe n'abana bane mayuyeya yashimishwaga cyane no kumva indirimbo z'ubuhanga bw'agatangaza z'umuhanzi w'ikirangirire uhuzwa n'ishusho ya muzika witwa mozare buri munsi wa gatandatu mu cyumweru bwo hari ku isabato mayuyeya yajyaga gusenga nawe yari azwi nk'umuntu wakundaga kureba umupira w'amaguru ndetse n'umukino w'intoki wa basiketibolo mu muco wa mayuyeya bitandukanye n'abanyarwanda benshi bo mu bihebye yari umuntu ukunda gusoma kuko kenshi yagaragaraga mu mujyi wa kigali impapuro z'ibinyamakuru mpuzamahanga bya time magazine romonde ndetse n'ibindi bitandukanye ubwo ni nako ibitabo by'ubwoko bwose byabaga biri iruhande rw'aho ngaho mu mitekerereze yihariye yumvaga ko kugira ngo igihugu gitere imbere abana bose bagombaga kujya mu ishuri iyo mayu asubiraga iwabo mu cyaro muri komine giciye ahitwaga mu bushyiru yabaga ari umuntu wicishije bugufi ku buryo kenshi kumutandukanya n'abavandimwe be byari kukugora ntibari kumenya ko ari umusirikare w'ikirangiriro uhorana na perezida buri munsi mu buhamya bwa nikodemo umuvandimwe w'amayuye yaganira na Andrew Wellis ni umushakashatsi wihariye wanditse ku kazu mu gitabo cye yise cyahise sitepudi ni blade nikodemo yasobanuye amayuye mu buryo bwihariye maze abwira Andrew Wellis ati ntitwari tuzi ubushuti bwihariye bwa sitani isilase na perezida ibyo ni ibintu byaberaga kure yacu igihe umuvandimwe yazaga kudusura ntigeraga yambara imyenda ye ya gisirikare ndetse yewe ntiyanavuga ku buzima bwe bwa gisirikare cyangwa se ubuhangange bwe bwari bushingiye ku bushuti yari afitanye n'abo bari bafite ubutegetsi ahubwo yiyambariraga imyenda isanzwe ya kera yahoze yambara akaza kudufasha mu murima ni uko koronavirusi itanga isilasima yiyo yitwaraga ku bavandimwe ndetse no ku baturage bo mu gice yakuriyemo yariyoroshyaga bitangaje ku rundi ruhande bijyanye n'uburyo mayuye yizerwaga na shebuje indi ngingo ku buryo ngo yajyaga anatekereza ko mu gihe yaba arekeye gutegeka igihugu yabonaga mayuye nk'uwaba umusimbura we mayuye yari umugabo utuje w'umutima ntagereranywa uramutse urebye ko abandi basirikare bagenzi be bavukaga mu bice bya za gisenyi na ruhengeri bari bateye uyu mayuye byari bizwi neza ko atarashyigikiye politiki zironda akarere n'ironda bwoko zari zishingiye ku iringaniza rya emele nideni akazu ndetse mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka mirongo itanu ya perezida juvenali habyarimana yari amaze avutse yabereye mu rugo rwa perezida habyarimana mu busitani bw'inyubako ye aho hatumiwe abashyitsi batandukanye muri ibi birori niho perezida ubwo yatangaje ko koma yari agiye kuzamurwa akagirwa umuyobozi w'igisirikare ibyo guhita bigira amayuye wa kabiri kuri perezida habyarimana Juvenali. ibi rero cyari ikimenyetso ku basirikare b'abahiza ngo niba bavukaga mu bushyiru bari barangajwe imbere na koronelisire Bugarora. wari umugaba mukuru w'ingabo wungirije ishami rya gisirikare nibwo rero mu miremire y'abahiza ngu niba mu kazu kari kayobowe na madamu agathe Habyarimana. yatangiye kugaragara nk'ikibazo muri politiki izako z'urwango maze batangira gushaka kwigezayo mayuya kuko bamubonaga nk'uwari ugiye guhungabanya izo politiki kuva icyo gihe amakuru y'igicwa rya koroneli mayuya yatangiye gukwirakwizwa imihanda yose ndetse mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani n'umunani uyu musirikare yagiye mu gihugu cy'u bubiri kwivuza indwara y'impyiko yari afite ariko amakuru asa n'atarafite iwe igihamya byavuzwe ko uyu mugabo yari agiye kwivuza uburozi yari yarahawe kuko ibijyanye n'iyo ndwara byari byaratangiye kumugaragaraho mu mpera z'umwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani na karindwi nyuma yo kuva mu bubiri inkuru zo kwica amayuye zakomeje gusakara aho mu kwezi kwa gatatu hagati biturutse ku makuru atangajwe n'umusirikare wari ukiri mutoya ni selijean major Karekezi wavuze ko hari gahunda yo kwica amayuye ku itegeko rya koroneliseri Serubuga gusa nk'aya makuru yasakariye selijean major Karekezi he saburirwe irengero aho amwe mu makuru avuga ko yahise ahungira muri tanzania atinya kwiyicwa gusa ibyahoze ari impuha byaje kuvamo ukuri maze koroneli sitani sirasima y'uwe yari yicwa benshi bati byasaga n’ibyahanuwe hari ku kabiri tariki ya cumi n'icyenda z'ukwezi kwa mata mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani n'umunani mu masaha ya saa sita z'amanywa ubwo abantu barimo bajya mu kiruhuko cya saa sita z'amanywa mu gihe koroneli yari arimo ava ku kazi asohotse mu biraga niwe hari mu gihe umugore we yari amutegereje ngo basange ifunguro rya saa sita nk'uko bari basanzwe babigenza nibwo rero yarashwe n'umwe mu basirikare bari aho hafi wari ufite ipeti rya Serija amajoro mu ngabo za leta witwaga flora abirori nimwe na Nazari wakomokaga mu cyahoze ariko minerikondo muri perefe gituragikonguru buri mu karere ka nyamagabe uyu birori yari amaze igihe kitavuye mu myitozo ya gisirikare mu bubirigi akimara kurasa amayuya sergeje amajoro birori yafashe imodoka ashaka gucika ajya n'ubundi mu bice yavukiyemo byo mu majyepfo y'u rwanda muri gikongoro ariko afatirwa ahitwa bigega ni ku muhanda wa kigali huye ubu ni mu karere ka nyanza mu kiganiro bizima na christian yabateguye iki kiganiro yagiranye n'umutangabuhamya utarashatse ko amazina ye atangazwa yamubwiye ko yari ari aho hafi ubwo sergeje abirori wishe mayuye yafatwaga mu buhamya bwe bwera ati twari muri gare nyanza mu mujyi tubona imodoka ya dayihatso kamyoneti ajida shefu mugira neza uyoboraga gereza ya nyanza imanukanya abajandarobindi benshi bayuzuye kanya gato bagaruka bari kumwe n'imodoka ya Tota toyota ya minijisite y'umweru banavuga ko iyi modoka ya minisiteri y'ubutabera yakoreshejwe na Serija Birorahunga nyuma yo kuyambura umushoferi wayitwaraga mu mwanya muto wahise hagira amajoro gatarayiha wari komanda w'ikigo cya gisirikare cya gitarama kandi gitarama ariko asanga Serija Birori yamaze gufatwa umutangabuhamya asoje abwira kirisita ibyo nibyo nibuka uyu mutangabuhamya ari i nyanza umunsi birora afatwa asa n'utaramenye neza ibyo arimo bikorwa gusa yumvaga bihwihwizwa ko abo bajandarome benshi bari bagiye gufata uwishuwe ari umusirikare mukuru witwa mayuya gusa aho bitangarijwe hese amenya impamvu inzego z'umutekano n'ingabo zari zahagurutse zose seligeri ijana na gufatwa yahise yoherezwa i kigali aho yahise afungirwa kuri buri gade ya jandaromuri ku muhima uwo munsi tariki ya cumi n'icyenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo inani n'umunani perezida habyarimana juvenali yari arimo ayobora inama ikomeye yari yahurijwemo ababurwa umesitiri ijana na mirongo ine na batatu ba makumyabiri n'iyose mu gihugu iyi nama yari yabereye ku kigo ndangamuco cy'abafaransa centre clitire francaise aho yahoze mu mujyi wa kigali muri iyi nama nibwo perezida habyarimana juvenali yamenye urupfu rw'inshuti y'amagara kandi umwana wiwe w'abakoronelisitanisirasima yuya urupfu rw'amahirwe rwashavuje benshi hafi igihugu cyose by'umwihariko abasirikare bari bamuze nk'umugabo w'imfura kandi ushyira mu gaciro ndetse n'abo yayoboraga i kanombe bamukundaga bidasanzwe ndetse na perezida habyarimana ubwo yashavujwe rwa rw'amayuya umugore w'amayuya na ucura abwe bari bamutegereje ngo basangire ibyo kurya bya saa sita barategereje baraheba maze iyi nkuru mbi y'incamugongo bayibwirwa n'umwe mu basirikare maze nabo biruka bajya kumureba mu bitaro bya gisirikare bya kanombe aho yajyanwa agihumeka nyuma y'uko amaze kuraswa akaza no kuhagwa kubera ibikomere by'amasaso yari yarashwe abana be bari ku ishuri barahamagajwe baza gushyingura umubyeyi wabo bakundaga kurusha abandi byari umubabare ukomeye kuri bo ubwo koroneli sitani sirasi mayu yashyingurwa aryo aho yahawe icyubahiro cyose gihabwa umusirikare wo ku rwego rwe ku munsi wo kumushyingura perezida habyarimana remana ubwe nka perezida yavuze ijambo rito cyane maze koroneli mayuya ya arashingurwa ibye birangirira aho ngaho ku rundi ruhande selija majoro flora birori uwari wahitanye mayuya yahise ajya gufungirwa kuri sitasiyo ya jandaromu ariko umuhima aha yahakorewe iyicaro ububozo rikomeye ubwo yari arimo abazwa n'abari babishinzwe bo mu nzego z'iperereza byarangiye iri yiciro ububozo rimuhitanye burundu arapfa yapfuye kandi imbere ho umunsi umwe wo gusurwa na perezida habyarimana ngo amubwire amazina y'abamuhaye imisiyo yo kwica koroneri mayuya uyu serejabi rero aramaze gupfa byabaye nk'aho urubanza rw'ihicwa rya koroneri mayuya rwahise rurangirira aho ngaho kuko na perezida Habyarimana ahise abyihorera burundu maze bitangaza benshi bari bazi ko we na mayuye bari inshuti ze akadasohoka ariko kandi bakavuga ko perezida Habyarimana ahisemo kwicecekera kuko ko bishoboka ko abari bishe koroneri mayuye bari bamwe mu byegera bye impamvu y'urupfu rwa koroneri mayuye yagizwe ibanga na leta ya habyarimana ariko ntibyabujije ko abashakashatsi benshi bayikoraho bakayigaragaza mu bitabo byinshi banditse ku bushakashatsi bwabo bamwe muri bo ni gerard prillier mu gitabo yasohoye mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo cyenda na karindwi ni igitabo yise rwanda isitore de jenoside ndetse na veniste nshimiyimana yabigerutseho mu gitabo cye purayiride de jenoside rwanda yasohoye mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo cyenda na gatanu ku rutonde rw'abashakashatsi bavuze kuri iyi ngingo harimo na Andrew rwerizi mu gitabo cye yise sitepudi ini bladi yashyize hanze y'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda aho yibanze ku kazu ndetse n'ibikorwa byako uritse aba rero hari n'abandi batandukanye babyanditseho kenshi benshi muri aba bashakashatsi bemeje ko urufu rw'amahirwe rwateguwe n'umugore wa perezida habyarimana ni madamu agatha kanziga habyarimana afatanyije n'agatsiko k'abasirikare bakuru b’ibyegera by'umugabo we byarimo koroneli tewnesite bagosora koroneli Elisa agatwa koroneli piyeri celestin rwagafi ndetse n'abandi bantu bo mu kazu barimo abasaza ba gatakanziga ari bo zigira nyirazo porote na sarafe rwa bukumba ndetse n'abandi nka misheri bagaragaza na noheri mbonabaryi wahita wibaza icyo aba bose baba barahoraga koroneli mayuya ubundi bivuga ko perezida habyarimana yiteguraga kuzamura koroneli mayuya mu ntera akamugira umugabo w'ingabo z'u rwanda kandi umugore we yifuzaga ko uwo mwanya wahabwa koroneli seri bugarora ubundi icyo gihe ingabo z'u rwanda zari zigizwe n'amashami abiri ishami ry'abasirikare forse arme rwa ndetse n'ishami rya jandarumori y'igihugu gandarumeri nasionali rero perezida habyarimani ubwe niwe ari umugaba mukuru w'ingabo z'u rwanda akagira abamwungirije babiri ari bo koroneli iser ubugarura ku ruhande rw'abasirikare na koloneli piyerr celesite rwa ku ruhande rwa jandarumori mu mwaka w'1988 perezida habyarimana yashyizeho umwanya mushya yise umugenzuzi mukuru w'ingabo z'u rwanda uhuje abasirikari na jandarumure awushinga koroneli epi ruhashya wari umwe mu basirikare icumi bafashije perezida habyarimana guheka ubutegetsi bwa gare gware kayibanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu akimara gushyiraho uyu mwanya amakuru yatangiye gucicikana ko noneho perezida habyarimana yari agiye no gushyiraho ubuyobozi bumwe bw'ingabo n'ubwa jandarumori akabihuza noneho akabishinga koroneli mayuye wari kuba yungirijwe na koroneli ruhashya ngo ndetse ni nabyo yavugiye mu isabukuru ry'imyaka mirongo itanu avutse nakubwiye hejuru ngo rero ibyo bishobokira perezida habyarimana akabikora byari kuba bisobanuye ko koroneli mawiyo yari guhita yinjira muri komite nyobozi ya emele nide ishyaka rimwe rukumbi ryari ku butegetsi icyo gihe ibi rero byari guhita bimuhesha uburenganzira bw'uko yari kuba ari we muntu wari kugira ububasha bwo kuba yasimbura perezida byarimana ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu gihe byari kuba bibaye ngombwa kubera impamvu runaka iki gitekerezo nticyashimishije abantu bari mu kazu bari barangajwe imbere na madamu agatakanziga habyarimana na basaza be kuko kumva ko umuntu utaremeraga politiki yabo yo guheza abantu bamwe ndetse no kwikubira ibyiza by'igihugu bonyine bikaba byari politiki y'akazu k'abantu bavukaga muri Perefegitura za ruhengeri na gisenyi ko yashoboraga guhabwa umwanya ukomeye muri komite nyobozi ya emele ndetse akaba yaranashoboraga gusimbura habyarimana ni ikintu batashakaga kumva abashakashatsi benshi twagarutseho mbere bakavuga ko iyo ari impamvu ahahise hacurwa umugambi wo kumwivugana ndetse barawunoza kugeza aho abigezeho baramwica koko ndetse by'uko koroneli mayuyesi itanu isira yasihishwe n'akazu byanemejwe n'umunyamakuru uzwi kubera uburyo yashenye u rwanda akoresheje ikinyamakuru cye cyakangura witwa ngeze hasani ibi yabigerutseho mu buhamya yatanze ubwo yaburaniraga mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u rwanda yarusha muri Tanzania. aya makuru yatanzwe na ngeze hasani ni kimwe mu bimenyetso bihamya ko akazi ari ko kishe Mayuya. nyuma y'urupfu rw'abasirikare bakuru batatu barafashwe barafungwa barimo reyeto na koroneli de yuguratse yasindiye leto na koroneli anselime nkuriye kubona na major matias havugwa intore gusa benshi babigarutse ko aba basirikare ntaho bari bahuriye n'urufu rwa koroneli mayuya ko ahubwo bafunze kubera urwango bari bafitiwe na koroneli teyoneste bagosora wahise asimbura koroneli mayuye ku mwanya wo kuyobora ikigo cya gisirikare cya kanombe ka kanombe cyahise kinamwitirirwa kikitwa ka mayuya umwe muri aba basirikare witwaga leto na koroneli nkuriye kubona yakomokaga muri komine tumbibyumba akaba yari umukwe wa kariyope muri indahabi wabaye minisitiri w'ingabo muri guverinoma ya Kayibanda wakomokaga igitarama wanabaye umwe mu bantu icyenda basinye ku nyandiko yamenyekanye ku izina rya manifeste y'abahutu abo basirikare bakuru bafunguwe tariki ya gatanu mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe nta rubanza rubayeho kandi mu kwica Serija Birori wabazwaga kuba yarishe koroneri mayuya bikozwe n'inzego z'iperereza za esisiyeri byanayanye no kurigis wari ari umuporokireri wakurikirana giodosiye benshi batuwishe mayuya yishwe n'abari bamutumye ba kugira ngo atabavamo bikaba byabakururira ibibazo nyuma y'aho ingabo za rp inkotanyi zitangiye urugamba rwo kubuhora igihugu mu mwaka cyenda ibinyamakuru byinshi byatangiye kugaruka ku kibazo cy'urupfu rwa koroneli mayuya rwari rumaze hafi imyaka itatu rubaye bwa mbere rwavuzweho kandi rwandikwaho n'ikinyamakuru cy'imvaho muri nimero yacyo ya yasohotse mu cyumweru cyo kuva ku itariki ya cumi na gatanu kugeza ku itariki ya makumyabiri na rimwe mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe Yibaza impamvu ibijyanye n'iryo yicwa bidasobanuka mu nyandiko y'abanyamakuru mukanyunga impakurata na nyirasafari stefaniya ni inyandiko bise twabuze amakuru ku rupfu rwa koroneri mayuya babyanditse muri aya magambo batoyashize imyaka itatu koroneli mayuwe wayoboraga ikigo cya gisirikare cya kanombe yivuganywe n'umusirikare wa muraseye muri icyo kigo yayoboraga nyir'ukwicwa yahise afatwa hashize iminsi cumi na wa bamwe bakavuga ko yishwe n'uburozi abandi bagahamya ko yishwe n'inkoni icyo umuntu yavuga ni uko nawe yishwe wenda hari n'abari bamutumye ngo ibimenyetso by'urwo rupfu bisibangane parikeje ntelare yakoze akazi kayo abakekwaho kuba baragize uruhare barafatwa barafungwa ari cumi n'umwe basanze muri gereza abandi batatu mayuye ubwo yari yarafungishije ngo abaze ko bagendaga bahwihise ngo mayuye bazamwica kuko ari mu bashaka guhirika ubutegetsi bwa perezida habyarimana ubwo rero abafungiye ibya mayuye bahise baba cumi na bane abo bose rero mu ntangiriro za mata mu mwaka w'igihumbi kimwe mirongo cyenda na rimwe barafunguwe kuko abakurikiranye urwo rubanza basanze nta bimenyetso sima bituma icyaha kibahama kandi mvaho yegereye minisitiri w'ubutabera imubaza uko icyo kibazo giteye twasanze hari byinshi atazi kuri iyo dosiye none hatubwira ko niba dushaka amakuru arambuye twabaza porokirere jenerale wo mu rukiko rw'ubujurire i kigali mukamara viliyani tumwegereye ati iyo dosiye rwose ni ndende ntabwo nayikurikiranye ku buryo nabaha amakuru y'imvaho icyo nakoze no gufungura abakekwagaho kuba baragize uruhare ku rupfu rwa koronel isiranse mayuya mbibwiwe na minisitiri w'ubutabera nsanzimana sirivestire rero kuvuga ngo abantu bari bafunzwe byari bimeze gutya na gutya ntabyo nshoboye imvugo nk'iyo guhunga ikibazo no kugitangira ibisobanuro irerekana ko hari ibyihishe inyuma y'iyicwe rya mayuya biraboneka ko ubutegetsi aribwo bwari bubizi kandi ko bwari bufite impamvu zo guhisha impamvu nyazo z'urwo rupfu ni uku nguku imvaho yo mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo cyenda n'imwe twagarutseho yabigaragaje ikanasoza igaragaza uburyo umushinjacyaha mukuru mu w'umunukiko w'ubujurire kigali mukamara viliyani ndetse na minisitiri w'ubutabera nsanzimana sirivestire bagumye guhunga ikibazo buri wese adashaka kwinjira muri iki kibazo cy'urupfu rwa koroneli mayuya kuri benshi byahise bigaragaza ko koko mayuya yishwe n'abantu bari bikomerezwa mu kazi bamuhora impamvu twagarutseho cyane ndetse tukanazisobanura uyu mayuya yapfuye mu myaka ihera y'ikinyacumi cyo mu gihumbi magana cyenda mirongo inani ni ukuvuga nibura kuva mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na gatanu kugeza mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani n'icyenda ubwo leta ya habyarimana yicaga benshi mu bantu batemeranyaga na politiki yayo barimo Padiri dirisiriviyosi sindambiwe wayoboye ikinyamakuru cya kinyamateka igihe kirekire kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo inani kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo inani na gatanu wiyogishwe tariki ya gatanu mu kwezi kwa cumi na kumwe mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo inani n'icyenda Depite nyiramwo utarambirwa ferikura wapfuye mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo inani n'umunani ndetse n'undi muzungukazi w'umunyamerika kazi diana Fosi wamenyekanye ku izina rya nyiramacibiri wari waritangiye ubuzima bwo kwita ku ngagi mu birunga wishwe tariki ya 27 mu kwezi kwa12985 nanone kandi urupfu rwa kolonel stanisilas mayuya rwatumye mwene wabo pasiteri bizimu nga ahunga u rwanda ndetse nyumaza kuba umwe mu bifatanyije n'umuryango wa rpf inkotanyi ndetse biza kumugeza ku mwanya wo kuba perezida wa repubulika w'u rwanda kuva ku itariki 19 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka na kane kugeza tariki ya makumyabiri n'ebyiri z'ukwezi kwa werurwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri urupfu rwa sitani isilasima yuwe ni imwe mu ngingo zahagarutsweho cyane kandi kenshi kuva yapfa mu myaka mirongo itatu ishize kugeza uyu munsi kubera ko rwagaragaje ko akazu kari kwiteguye kwica uwo ari we wese wari kwitambika politiki izako iyi ngingo rero igaruka kuri koroneli sitani isilasima n'ubuzima bwe bwose ndetse n'urupfu rwe tuyisoreje ahangaha ubwo rero dusoza turashimira buri mwese twabanye muri iki kiganiro ahasigaye n'aho uba utaha mu bindi biganiro byacu kandi ndabibutsa ko iki kiganiro mwakurikiraga mwagiteguwe na bizimana christia nawe ujyeyo bagitunganyije nkanakibagezaho nitwike safari mwakoze cyane imana ibarinde ariko shah uza uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakuze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuhwa